Uyu munsi turi tariki 12 z'ukwezi kwa 9 2024. Iyi ni Kigali Fit Talent yanyu neza nk'ibisanzwe wayigezeho. Amazina na yandi ni Samuel Mwijuru wanyu. Reka dutangire uyu munsi inkuru iri kuvugwa. Ubwo abanyamakuru ba Kigali Fit Talent twe twicaye muri studio turi gukora ibindi bikorwa bisanzwe. Nuko bayisaba duhamagara mu karere ka Musanze ubwo natwe tuba duteze yihuta tuba tugiyeyo. Mu kumara kugera yose twasanze inkuru nziza aho twasanze inkuru zivuga ku byago gusa aho umugabo wita Tuyisenge basanze yitabye Imana mu nzu. Uyu Tuyisenge yarafite imyaka 28 yaratuye mu mudugudu wa Rusagara akagari ka Menge umurenge wa Muhoza mu karere ka Musanze. Uyu mugabo bita Tuyisenge basanze mu gicamunsi cya mu gitondo aho yabasanze yitabye Imana. Ariko bamwe mu baturage ngo ntabwo bari babizi urupfu rw'uyu mugabo. Nabwo impamvu rwaje kwa rwakumenyekana nuko umuntu wari usanzwe umeze miti mu gitondo kuko uyu mugabo wa Tuyisenge yarasanzwe ari umumotari wo muri aka gace. Uyu mwagenti yabonye Tuyisenge atabashije kuba yagura amayinite mu gitondo kandi bigeze babonana nuko abarabyihoreye. Ariko zimwe mu nshuti ze kuko zahizize uko baraye basanze kandi atashye ari amahoro nizo zahise zigira amakenga. Ndavuga ati reka dutere intambwe ya mbere kureba mugenzi wacu Tuyisenge tumubwiye aze tujye mu kazi. Umuyobozi w'umudugudu wa Rusagara twamwegeye tumubaza amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo bita Tuyisenge. Yadusobanuye mu magambo agira ati nawe yavuze yuko amakuru ya Tuyisenge yamenye muri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu amenya yuko Tuyisenge ubwo yaje kwitaba Imana. Rero yavuze yuko nta na kimwe yari azi mu rupfu rwa Tuyisenge ahubwo nawe yaje gutungurwa n'uko yaje gutabazwa na bamwe mu baturage bari bari hafi aho ngaho. Nuko bamwe bagiye batubwira yuko Tuyisenge basanze yitabye Imana nabo batari babizi. Nuko abaturage bagiye bakoranaho umwe ku wundi birangiye Tuyisenge basanze yambaye ubusa mu nzu baje gusanga n'urugi rwe rwari rurangaye. Babajije benshi batubwira yuko ashobora kuba yinjiwe na bamwe mu bisambo cyangwa se bamwe mu bajura bari baje kwiba. Rero bakaba batabaza RIB kugira ngo ibashe ko yajya muri ibi bintu abashe kuba yabona ubutabera nubwo abashe kuba yakwitaba Imana kuri uyu munsi wo kuwa gatatu. Naho nyirayo mazu we yari ari mu kazi ajya kumva telefoni irasonye ajya kumva ngo umugabo wari utuye mu mazu yiwe abashije ko yakwitaba Imana. Nuko na wese yihutira gufata moto kugira ngo utaza kujya na kimwe kiza kumugaruka. Nuko ahise afata moto arihuta akimara kugira ngo yahise ahamagara abayobozi b'umudugudu abasha ko yabimenyesha ndetse ahamagara n'ab'umutekano. Nuko akimara kugira ngaha bahise bitabaza inzego zishinzwe umutekano wo mu gihugu cy'u Rwanda bita RIB ikora iperereza kugeza bageze ku muntu wabasha kuba yakoshereza uwo muntu akamwambura ubuzima. Nuko RIB ikihagera yahise itangira gukusanya ibimenyetso muri ako kanya ka none. Tuyisenge uzi ku izina rya Gasajya nuko abashije kuba yakwamburwa ubuzima. Benshi bavuga yuko yari umushoferi abandi akavuga ko yari umumotari. Aka makuru nk'abanyamakuru ba Kigali Fit Talent twaje gutahuza twaje kumenya ko yari umushoferi watwaraga amwe mu makamyo yo mu gihugu cy'u Rwanda. Benshi batekereje yuko uyu bita Tuyisenge bazi ku izina rya Gasajya yatashye ari ku cyumweru agataha ari amahoro. Benshi bavuga yuko ari bwo baherukanaga nawe ariko nabo baje gutungurwa n'uko baje kubahuruza mu rugo rwa Gasajya ngo baze kureba ukuntu yabaye. Nuko baje gusanga yitabye Imana yambaye ubusa buri buri. Nuko bamwe mu baturage bajya bavuga yuko Tuyisenge yashoboka yarapfuye muri iki cyumweru hagati ariko ntihabashe kuhagira n'umuntu n'umwe ubimenya. Bamwe mu muryango wa Tuyisenge bagize agahinda gakomeye cyane mu kubura umuvandimwe wabo. Bavuze yuko nabo baje guhamagarwa na bamwe mu baturanyi bari baturanye hafi aho ngaho baza kuba batabara basanga n'ubundi Tuyisenge yashizeho umwuka ntibabona n'akanya ko kumusezera. Tuyisenge Imana imuhe iruhuko ridashira. Twaje kwiyambaza polisi superintendent wa polisi Jean Bosco Mwiseneza uvugira polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru. Yahamije amakuru y'uyu musore bita Tuyisenge y'imyaka 28 ko yasanzwe mu nzu yapfuye. Ubutumwa bugufi yahereje abanyamakuru ba Kigali Youth Talent binyuze kuri WhatsApp. Nuko reka tubasubire ukuntu agiye avuga. Nuko superintendent yabashe ko yavuga muri aya magambo agira ati mwiriwe neza. Amakuru twayamenye ku isaha isaa tanu zuzuye kwa 11 z'ukwezi kwa 9 2024. Yitwa Tuyisenge yarafite imyaka 28 y'amavuko. Ntiharamenyekana icyamwishe. Hatangiye gukorwa iperereza ku cyateye urupfu rwa nyakwigendera. Baje kutubaza nkatwe abanyamakuru ba Kigali Fit Talent nuko twasanze Tuyisenge yarafite umugore ndetse n'umwana umwe ariko ntibabanaga mu nzu imwe. Inzego z'umutekano zo mu Rwanda harimo inzego za polisi ndetse na RIB zabashe kuba zatangiye gukora iperereza kuri uyu munsi wa none kugira ngo bashake icyaba cyacishe nyakwigendera Tuyisenge.
reka dukomeze kugenda tumuyifuriza kugira iruhuko ridashira kandi Imana imuhereza amahoro n'ibyishimo ahari hose. Reka dukomeze kugenda twifuriza umunyarwanda wese ahantu ari mu gihugu cyose kugira ngo akomeze kugenda yita ku mutekano we kugira ngo akomeze kuramira muri iki gihugu iteka Imana yaduhaye. Reka mbifuze kujya munsi mwiza. Yari Samuel mu ijwi wenyine z'uko bisanzwe kora subscribe kuri channel yacu ya YouTube. Ni umuntu waduhamagaye atubwira akamukomangiye akaza agasanga yapfuye ageze mu nzu. Ubuvugizi agakuri kuperereza kubera ko basanze yambaye ubusa rukumva ntabwo yambaye ubusa kandi hari bafunguye hegetseho. Ntabwo umuntu yaba agiye kujyamo akikuramo byose ngo areke gufunga. Kandi mu mujyi umugabo witwa Innocent aramamagaye ngo tugize ikibazo hano mu gipangu nyuma y'iwanjye. Ubwo rero nahise mfata moto ndazamuga ati ngize ikibazo, hari umusore utuye mu gipangu nyuma y'iwanjye usanze yapfuye. Ubwo rero nahise mfata moto ndazinjira ku mutekano, mbaza umutekano tugize ati ndahageze. Ubwo nazamutse nza hano ngiye nsanga hano huzuye abantu. Yazaga ku muhanda akangurira amayinite ngende umu agent. Nuko rero abashoferi barahamagarana bavuga ati reka tujyaho yabaga. Nibwo saa tanu bahamagaye baravuga ngo Gasajya yapfuye, bamusanze mu nzu yapfuye. Yari umushoferi nyine, numvisha amakuru mushuti wanjye ampamagaye ngiyeho njya kumureba. Ngiye kureba twagezeho dusanga bamaze gufungura, haremwa abantu bakibwe bwakahageze. Ndinjira ndamureba nsanga kuko yapfuye, ariko nyuma y'ibyo ntago twigeze tumenya icyamwica. Gusa Gasajya twe duherukana ku cyumweru.